Bwimba ko mu ntebe ubwuzu nabuzwa n'iki gutega amaboko mu rugo rw'uyu mugabo rwa ntambiye ingoma ko yanteguriye iyo ateretse imfizi nzima ntori inkoni nkaragira nacyo bakampembize hakanizenanuye ntananutse wawe nakaneguye kindi ki nanjye na sereka nkubwire igisigo gitoya nanjye nahimbiye umukuru w'igihugu cyacu Kagame yampaye amariza y'inka ni data buryo ntabwo nagiye kamubwire nanjye niba baraturaga ibwami nanjye mfite icyo nanjye ntura ubu ngubu nanjye nk'umwana wo mu basizi no mu mashyiga atatu niko umuntu aramutsa mutware muraho mugabo wivuze ukuri wakuramuka badukuriye amakeba mu ngoma none abagabe niba muzemera iki gihugu rugwiza amashyo nkwimitse ndaruhutse ye muvura watuvuraga iyo tubabaye rubambwe ni kanyange ubu turarebwa inyabicu tuzakuvuga nk'inshuti y'abantu tuzakuvumira bakwanga nzi ko batwanga niyo mpamo yabo tuzakurwanira iryo shyaka uzaturengere ntituzarengane ntituzakubitwe mu bitugu n'abatadutunze igishyika tuzagira gikeya tuzakuvuga nk'inshuti y'abantu tuzakuvumira bakwanga nzi ko batwanga niyo mpamo yabo tuzakurwanira iryo shyaka dore ibihugu yabihinduye kimwe gisamurorerwa niwo ubwihariye mu kerarugendo nibwo yasigara umugenda rugenda ukarwara ugaba nkwakuzi ndabugenda ukanamakuka rukorwa nkoze umuheto burya giranye nawe ingangi na se w'ingoga nugira ubutwara uzabaze rwasaburera yebe ni kabanza burya bakabanza agabona akabanza bucya bakinzira ya cyanga mpuwa dore banyura nabibutwaza ngeri ingabo imaze kuvuna ingoma iyo amaze gutsinda burya kibiri cyangwa ese burya yarasanaga n'ikirukabuza rwarukora ntambara na rugonda muheto na rwabunga kuba mwitegereje areshya ate burya urugero ni Kagame mukuru asana kirasa niyatoye umuheto areshya na perezida awukoramo n'abari kumbizi ya rubabo rubogoza foye bakawugongaho umenya ko nta ufora intate mu ntonde zanyire ntegura burya umubisha yavutse Rwanda twamuhaye ingona cyamatari yatabaye ntitubone Kagame aza kubumba Rwanda twaboneka he ni mu impundu mwese basa musanganywe ku kera nyege nta gitoryo bututahanye isuku ngambiriza amahanga mbwira uko abandi bami bantumye batumikira barubona tuzakuvuga uzaturengeye ntituzarengane ntituzakubitwe mu bitugu n'abatadutunze igishyika ntabwo ngipfuye ubwo nkwibwiye yari inkuru mbarirano urahora undwanira barakunyaka ngapfa kagira imana murakishyuka rero mwishime maze tugwabize amacumu y'abanzi ngoma zihawe imirishyo nanjye nitwa Rugemintwaza Innocent ndi waruzubukira rero wa Rwangoga n'uwo batsinda bamuvunye yaringuye neza bangogane y'abagorozi hano ikiruri wacu mu basizi hano hatuye umusizi wacu mukuru sogokuruza wacu wahatuye niwe watanze igisigo cya mbere asaba ibwami inka zaho zirisha nzabona riba rero niwe wavuze watuye igisigo cyitwa inka zigira ishore nzabona riba rero n'abagorozi nibo basize ibisigo byinshi ari byo tugenda twibuka ari n'ibyo duheraho duhimba n'ibindi nk'uko tuvuka kuri iyo nganzo y'abasizi ageze hano rero asaba igikingi cy'inka yahimbye yavuze igisigo yatuye igisigo ugamba musaba ko inka zigira ishorera nibwire nyirinka igisigo akakivuga atya rero inkiyo zishokewe n'umugabo ungana uwari mugoti mugorozi ntegera mutima ari mukunzi umukoza kuhira burya iyo zishokewe n'intwari rero mu ntonde zabitete n'abitondo baragutashya none nibwire nyirinka inkuru yankuye kwiba none singipfuye ubwo nkwibwiye yari inkuru mbarirano uroho rundwanira barakunyaka ngapfa none urakishyuka twishimero tugwabize amacumu yabanze ingoma zihawe imirishyo ubwo ni kirekire ariko nkubwiye kimwe mu ijwi ryaturaga ibwami igisigo asaba igikingi burya mu muryango bagira umutware w'umuryango yabagaho bakagira umutware w'umuryango rero hakagiramo n'umuhanga mu muryango umenya gufata no guhimba hanyuma bakicara hamwe cyitwa ku ntebe y'abasizi bazinukaga bajya hejuru gacurabwenge bagashaka igisigo bazajya gutura ibwami bagashaka igisigo bazatura rubanda bagashaka igisigo bazatura imiryango yabo kuko iwacu mu muryango umuntu yagiraga igisigo bamuhimbiye bagiraga igisigo bamuhimbiye bagorozi
yahimbye igisigo cyitwa iminsi myiza. Uburundi yagiye Mutara na Mutaga barwaniye Nyaruguru. Hari ahantu hari agasozi kitwa ka Nyurubuyenzi, hakaba na ka Mutara. Hanyuma babateye baraje bageze aha hafi Huye, banyaga inka z'Abanyarwanda barazitwara. Bukeye bagaruka kujya batera baturutse mu Rufunzo za Nyaruteja hepfo hariya hafi y'Uburundi, hafi y'Uburundi. Bageze baricara, niho bahise banicara mutwicara hamwe twa Nyaruteja, ujya wumva bavuga ko nta Burundi buzatera u Rwanda, nta Rwanda ruzatera Burundi. Aho rero niho bateye baturutse Nyarufunzo. Abanyarwanda nabo barabiganzura, barabanyaga babakomeretsa nk'abantu basuriyeho batishimye, kandi ubushize bari bishimye. Bahamagara bagoza ati ngwino uduhimbira igisigo cy'uyu munsi cy'ibi bintu byabaye. Abasizi rero bahimba igisigo cyitwa iminsi myiza. Bavuga yavuga gituraga rero agira ati iminsi myiza, iminsi myiza irasa, burya barasa naho ngo heya kirari kiretsa mpunzi. Nubwo uburanga bwiza bwabukagana rero bwatukura, abateye Nyarufunzo bakava i Rwanda. Ntaragasigaruwe imushonyi rushoza ngondo rwa nkoni, burya warwimikore aratubyutsa rubundura. Nawe rubanda ze yumvira ati ko bakeye imihayo, burya niya rubarasi ruhiga nkingi y'ingabo. Ariko nkingi y'inka ya Nyangoma y'akazina shuro huru rugo rwagira umugabo. Ubu nta bikenya utavuye rero mu bukene, warwikorera aho narwinkonura agaheka. Icyo nicyo gisigo batuye bahita nta n'ubundi kurwana kongeye kubaho. Urumva ya minsi myiza, bamwe barishimye abandi nabo barishima, bicaye hasi bashanga ingabo ziriho zirabashiraho. Niko kuzana urukundo rero. Kwitwa abasizi byatangiye aho byahereye n'aha ngaha Kiruri. Dutura mu Ndorwa ntabwo twitwaga abasizi, dutura Kamonyi ntabwo twitwaga abasizi. Twitwaga abasizi ariko bo kwa Burora, bo kwa Bande, ariko ntibitwa abasizi bo kwa runaka. Ubwo rero hano hatuye abasizi benshi ba Muganza, hatuye ba Nzabonariba, hatuye Bagorozi, niho bagabewe rero na Nyaruguru. Buriya dufite kandi gace ka Nkomero ya Nyaruguru kabasizi naho, ariko ari abaturutse aha ngaha. Barahageze naho bagabana imisozi y'inka, hanyuma bahita bavuga Nkomero y'abasizi, kuko batuye mu yitwaga mu Nkomero. Yitwa Nkomero y'abasizi rero. Ubwo noneho bagiye bimuka bitwaga abasizi aho batuye, ariko bihagurukiye aha ngaha Kiruri y'abasizi. Niho inganzo yabo yagaragariye cyane kugira ngo ihabwe agaciro, ihabwe n'intebe. Rwabugiri yaratuye Ingeri, yabaye Nyaruguru cyane. Hari Impanda hano Mbasa, hari Mbasa ariyo kwa Mbanda, hari Muhigirwa yatuye Musange, hari ni benshi cyane. Rwa Rutamu rwa Kabera yaratuye ntuze Kivu, bikaza bigafata Mbasiriya yo kwa Rusine. Hano abo bose rero uko bagendaga bagireho bayobora, niko bagiraga abasizi babatura ibisigo, babataramira bakabatura ibisigo. Ndora amaze kubumba u Rwanda, hari ikindi gisigo abasizi twatuye. Buriya uretse ko nanjye mfite igisigo natuye nanjye ubu ngubu, nanjye nk'umwana ukomoka mu basizi, nanjye mfite ibisigo byanjye nanjye ubu ngubu, nanjye nkoresha, nanjye ntura mu bitaramo, ntura Kagame wampaye inyamibwa y'igaju, nanjye nkamubwira igisigo. Watubwira icyo gisigo? Hari igisigo rero cy'igihugu cyacu, ni cy'abasizi twaheragaho no guhimba. U Rwanda rumaze kuba ubukombe, Ndora amaze kubumba u Rwanda. Ndora amaze kubumba u Rwanda twahimbye igisigo mu basizi turagitura. N'ubu ndacyakibuka. U Rwanda bati mwa musizi we ko u Rwanda turubumbye turugaruye, Ndora akaba bumbye u Rwanda, muratubwira iki? Arantuze Bagorozi ati ndatura igisigo cyitwa ubukombe, kuko igihugu cyacu kibaye ubukombe. Ubukombe butavogerwa,
ubukombe butaneshwa, ubukombe buremereye, igihugu agitura igisigo cyitwa ubukombe, kandi ubukombe buteretswe n'iyezi. Bityo bavugaga iyezi Imana, ubu tuvuga ngo ubukombe buteretswe n'Imana, ariko ubundi ubukombe buteretswe n'Imana, ubukombe buteretswe n'iyezi, kuko Imana y'u Rwanda ubwo yari imaze kubumbabumba abanyarwanda, igihugu cyacu kibaye ubukombe. Icyo gisigo rero reka nkunyuremo gitoya, ngere kuri Ndora mu Rwanda. Bamutuye igisigo ati ubu ni ubukombe buteretswe n'iyeze butaramye umutuzo, batahana imbusane y'abitero tukajya ibwanga kuganya, none urumve mikore wazihumurije gaho wagirije, abanzi nka wabwirijwe na rugutweretse ubugabo, burya kuragira imfizi iteneshwa bitera ubwuzu, mwuzuriza shotsi w'amabara yarazibwiye urugero zitaba n'ingoga, burya umenya ko mutazibeshye rero zigira ishyerezo, burya nta shyari rizazijya imbere zanga umugayo, burya irakubita izishyanga izishyamye ikaziboroza, burya yimbagura izihindura bukanyura ko nizigiye ubukombe buhamye, ikaba nziza y'amakuka rero iyo yaganije, ubwo kwishyize ubwoba nzigamba amahame, burya nzigamba uko yabahunguye. Urumva harimo kuba bararwanya baramaze gutsindira igihugu cyabo. Nzigamba uko yabahunguye, burya mpora mbivuga ntamba njya kubirwa ngamije isumba mihana, imihana n'izigo zari zubatse ahangaha, burya yarasanaga n'ikirukabuza rwa rukora ntambara na rugonda muheto, burya na rwahunga ko wamwitegereje areshya ate, burya urugero n'imibambwe rumukurasana, kirasana toye umuheta areshya na yuhi, burya ukora bona bari kumbizi ya rubabo rubogo zafuye bakawugongaho, umenya ko nta ufora intati mu ntonde, za nyirantegura umubisha yavutse i Rwanda twamuhaye ingona. Urabyumva ko umubisha avutse i Rwanda twamuhaye ingona, nawe cyamotari yatabaye rero ntitubone, Ndora za kubumba u Rwanda twaboneka he. Urumva ko Ndora bumba u Rwanda twaboneka he, none murakishyuka mwishime tugwabiza amacumu y'abanzi, ingoma zihawe imirishyo. Ibyo ni ibisigo bimwe basigaga bavuga kandi bishimira icyo bamaze kugeraho. Baricaraga bakaganira mu muganura, iyo bamaraga ku mwami yamaze kuganura yaganuje rubanda, baragarukaga mu miryango nabo bakaganuza abana babo, abana bakaganuza ababyeyi, bakicara bagatarama rero bakivugira ibisigo, bakaririmba amazina y'inka, bakavuga hamagara ibisingizo by'inka, bagatarama bakavuga batari ko rero umwami runaka dukwiye gushaka igisigo tukazajya kumutaramira. Kandi barabatumirwa cyane, bagiraga ngo bajya guhagararira abasizi nyine, ntago bagendaga bose, ariko habaga harimo ab'intwari bagenda bakajya gutarama, bakajya kwizihiza ibirori, bakajya gutura ibisigo ibwami. Baganira rero bakavuga ati tuzagere Gacurabwenge hariya mushaka igisigo, ubwo abakuru mushaka igisigo mugende mwicare mugishake, hanyuma mubizane tubitekerezeho turebe ko ari byo koko. Barazamukaga babashije, ubona rero ko kujya Gacurabwenge hazamuka cyane, buriya haba umuyaga, hari nta muntu umusakuriza, abari imisozi yose, akicara rero bakaganira bagakuranwaho kwija. Ni nk'uko inteko yicara, ubuya wabigereranya n'ubu ngubu inteko iyo yicaye mu manama igihugu cyacu, burya bicara batekerereza rubanda, batekerereza igihugu, icyagirira akamaro abanyarwanda n'icyagirira akamaro abaturarwanda. N'abasizi rero naho bicaraga, bamara rero kumva bya bitekerezo bakabizana, bati dukuyemo iki, twujurije kuri iki. Ubwo ni nk'uko abantu inama iganira bagafata umwanzuro, barazanaga bakabibwira ababyeyi rero babo, bamwe batabahije kwajya basaza, bakababwira uko babigenje, nabo bakagira ibyo babongereraho, noneho bagafata umwanzuro rero, bikaba ari nk'akashi bashyizeho. Ubwo rero icyo gisigo kikaba cyemewe, bakazajya kugitura cyangwa bakagitura umuntu wabo mu muryango, nabo ngabo ubwabo bihimbiraga ibisigo byabo. Burya amenyo amerera ku majego, kandi ibuye ricyazwa inganzi icyazwa ku yindi, inganzi icyazwa ku yindi, utamenye yava ntamenye yajya. Iyo tujya guhimba tugira aho dutangirira, iyo tujya gufata amajwi tugira aho tuyakura, iyo tujya kuhimba tugira aho tutangirira,
hanyuma tukongeramo ibindi, kuko nk'ubu igihugu cyacu aho kigeze ntabwo ari icyo gihe ariho cyari kigeze, tugashaka ibindi bisingizo by'igihugu cyacu aho kigeze, ariko twatangiriye ku muco wacu, ku muco nyarwanda, kuri gakondo. Udafite gakondo ntabwo wapfa kubyinjiramo ngo bishobore. Ibyo byitwaye n'abaturage nabo usanga batitwa abasizi babizi, ariko ntibamenye inkomoko yabyo, ntibamenye n'uko bagomba kubitwara. Akaba bizi ariko ugasanga ntibishyikira nka nyir'ubwite, nyir'inganzo. Hari ibisigo tugenda tubona nk'igisigo kwibyara gutera ababyeyi. Aho ni Kayonga ka Musare, ubu ari mu basogokuruza bacu. Wabasha kutubwiraho? Dufite nk'amabango matoya cyangwa ni na kirekire, ariko ndagenda nguha urugero. Nyakayonga ka Musare ahimba icyo gisigo yagihimbiraga ingabo, agihimbira igihugu, agihimbira imiryango, kuko umwana avuka mu muryango, ingabo ivuka mu muryango, igihugu kivuka mu bantu, nibo bakirimo. Ubwo rero kwibyara bitera ababyeyi neza, yakivugiraga umwana burya incungu, byara umwana akagucungura. Niba wararasaniraga igihugu nawe akarasanira igihugu, niba wari umusizi ukabyara umusizi, niba wari umuhanzi w'indirimbo ukabyara. Ujya ubona ba Masamba iyo duhuye, barabazi ba Masamba, kwa Sentore, kwa Munzenze ya Kayitsinga, burya nabo iriya ku Gitega, nabo burya inganzo yabo yo kuririmba yo kubyina ni ku muzi. Twese abandi barazomba ariko uzumva ry'amajwi yabo, rero niyo nganzo. Rero icyo gihe rero ubwo Nyakayonga ka Musare areba umwana ubyirutse nka se, umwana ubyirutse mu muryango, ari intwari, ari umwana warasanira igihugu, ari umwana wacungura se ku murimo mubi, kuko uruzi ko babagaho n'incungu. Niho rero yasimye igisigo cyitwa kwibyara. Ndetse ashyiramo n'abatumiwe, ashyiramo buretse nkigubwiremo ibice nka bitatu. Yatangiye acyarira ati burya kwibyara bitera ababyeyi neza, namwe batambira bineza bahugura rero b'igihugu. Burya ikizimba ni ukubyara rero iyo udaheranywe, ubuhozeho wacitse agapfa butsisima. Burya n'upfuye asize imfubyi umuryango urayirera. Ubwo urumva icyo yabivugiraga, wenda nkigusobanuriye. Kwibyara bitera ababyeyi neza, ni wa mwana ubyirutse yagirira akamaro igihugu, yakagira n'abandi, igihugu kikaba kibarutse rero umwana w'intwari, umuryango ukaba wibarutse umwana w'intwari ugomba gucungura ababyeyi. Kwibyara bitera ababyeyi neza. Batambira b'iyi neza ni abantu baba bataramiye aho ngaho muri ibyo birori, nibo batambira b'iyi neza, kuko baba baje gutamba ineza. Abahugura b'igihugu ni abayobozi babicaye aho ngaho, bareberera igihugu, bareberera rubanda. Urumva ko cyose yagiye abashyiramo. Ikizima ni ukubyara rero. Burya bavuga ko mu Kinyarwanda uwabyaye ntaba agipfuye, aba yarenze urupfu. Uwabyaye ntaba agipfuye kuko aba yasize izina. Ikizima ni ukubyara iyo udaheranywe, burya uba uhozeho. Upfuye aba apfuye butsisima, n'utabyaye apfa butsisima. Ariko nusize imfubyi umuryango urayirera. Ubu si imfubyi igihugu cyareze, abashoboye kurokoka bareze akaga kagwiriye u Rwanda, ubu sibo bayobora igihugu, sibo barasanira igihugu, sibo amaboko y'uru Rwanda, sibo baruzamuye barugejeje hasi. Kizima ni ukubyara rero iyo udaheranywe. Burya mujye mugira inama n'abana batoya, igihe nikigera bajye bubaka. Hano Nyaruguru za Nkomere izo ngizo ndazikubwira, ndagera za Giseke harimo abasizi kandi bagiye bakomoka aha. Hari hakurya za Buhoro, sekuruza wabo nabo witwaga Semusambi. Semusambi yabwiye abasizi hano Kiruri ati aho umusambi uzagarukira namwe muzahoreho mugarukira. Urumva ko yaratanze kwimuka, bari bamaze kugwira hano Kiruri. Bagenda rero uko bavuga ibisigo bagabana. Nanjye sogokuruza wanjye yagabanye Nkomero, mbo musinga w'umusizi wo mu Nkomero.
kandi nk'umukanukiro ni ukuvuga inganzo iragendanwa data Ruzubukira niwe wahimbye igisigo nawe cyitwa umutaho utahanye impundu kiri mu bana be hanyuma kikagaruka no ku mutaho utahanye impundu. Umutaho utahanye impundu rero burya niyo twicaye mu bukwe, niyo turi mu manama, niyo nyakubahwa perezida yadusuye wa repubulika, burya ni umutaho utahanye impundu kuko tuba dutaye twishimye kandi impundu zavuze. Utahanye impundu ni byinshi, dufite ibisigo byinshi cyane. Dufite ibisigo byinshi. Umutaho uyu ni umutaho utahanye impundu mari nk'impuhwe, bahumuriza b'inkaza mpore ya mivumbi ivubiro rya Kavumero. Burya yasamira mico myiza rero yahodoka, aho imirama ya rwiwe ya rugwa ya nshoza rugomanwa, none ariko dora ya namanywa yagira ngo batarambirwa ababwira ko hakiri kare bitaramira. Aya namanywa rugera amanywa sana ya rugero rwa mabega rwa Karume wagishutse ubona nzovu wanzanye imihigo, yabagashimirwa mutumiye kuko yamuzanye mu mihigo y'ibirori. Burya basa batugereye irwinkesha, basa bakurusoba nyamusatsi, basa musanga nk'igitamba ngugiye bose baragutashya ngo uganje ibyaro, none wivuganye ingoma itsinze rero wateretswe waruhimura shishe karangashoza. Reka mbe mpini aho ngaho. Iyo avugaga ngo arashishe karangashoza rero ubwo yabaga abashoje abasizi mu gitaramo bagatarama. Cya bitaramo by'amazina y'inka kera ni gitaramo cy'abasizi cyabaga kirimo byinshi. Ubwo no kugenda nk'ukira ngo bike bike. Ubusizi inyandiko zitaraza abasizi nibo bandikaga mu mutwe. Babashaga kugira gacurabwenge kandi bakaza ibintu byabo bakabishyira mu gisura. Urumva mbivugaho misomo nanjye nibyo byananga. Mba mfite igitabo mu mutwe kuko nge ndi kujya kukuvugisha ukabona ndi kubana. Wenda ndabona ujya kureba ibyanditse. Ni irihe banga mwakoreshaga ese babisangiraga? Ibanga twakoreshaga ni hahandi bajyaga igacurabwenge bakicara hatari abantu babasakuriza, hadatuye umuntu, hatamurangaza areba ibyo hirya no hino, n'inka ze zabaga ziri mu micyamu zitari hejuru aho bari. Nta mushumba baga begereye aho ngaho, kandi bagendaga mu gitondo inka zimaze kwahuka. Bamara mu masaa 6 bakaza bagafungura bakaruhuka bakabwira abasaza aho bageze. Saa 9 bagasubirayo, bagarukaga inyana ziriho zitaha bafite icyo bazanye rero. Ubwo rero ibyo baga bashyize mu mutwe wabo ntibyapfakamo, kuko burya wabonye ukuntu haterera hano uzamuka kiruri. Icyo umuntu icyavunye umuntu ntikimuvamo, byabaga byabavuniye babitekereje babiharaniye. Niyo mpamvu rero ibyo bitabavagamo, ntabwo byabavagamo, ntibabyibagirwaga. Barabizirikanaga. Umwana umuraga icyiza ntabwo muraga ikibi. Umwana umuraga icyiza. Mu byifuzo byacu rero nkatwe twebwe twarabifataga. Ababyeyi bari bakiri mu miganura, ababyeyi bari bakiri aho bagagenzoga bagahamagara abana bakagira umwanya wo kuganira. None ubu ngubu turi mu mirimo myinshi, ariko icyifuzo cyacu niba dufite abana bari biga, tuba dushaka ko habaho kwigisha abo bana, tukabigisha abana. Igisigo kiri mu muco, kiri mu kubaha, kiri mu gutaka igihugu, kiri mu gutaka abayobozi, kiri gushimisha aha abantu bateraniye. Twifuza rero yuko twageze no kubyifuzaho minisitiri yaje kutureba, tuvuga ko batwubakira inzu y'abasizi, tugaya tubasha kugira icyumba twigishirizamo abana bacu. Mfite abasaza benshi bagomba kubigisha, ntabwo babonye bagiye ucaho n'abicaye hirya bose, bose n'abasizi. Abasizi bose ntabwo watura kereka twicaye rwose turi mu gitaramo, ubundi tugeza mu gitondo tugakesha. Kera abantu baratarama bagakesha. Nk'ubwo rero nanjye ngushimire mwana wacu. Musizi yaravuze ati ese bwimba ku nteye ubwuzu, umva ko nakwishimiye. Bwimba ko mu nteye ubwuzu nabuzwa n'iki gutega amaboko mu rugo rw'uyu mugabo, rwantambiye ingoma ko yanteguriye. Iyo ateretse imfizi nzima ntora inkoni nkaragira nakiro bakampembize hakanizenanuye, ntananutse wawe nakaneguye kindi ki. Nanjye sereka nkubwire igisigo gitoya nanjye nahimbiye umukuru w'igihugu cyacu Kagame yampaye amariza y'inka. Ni data buryo ntabwo nagiye kamubwire nanjye niba baraturaga ibwami nanjye mfite icyo nanjye ntura ubu ngubu nanjye nk'umwana wo mu basizi. No mu mashyi 3 niko umuntu aramutsa
mutware. Muraho mugabo wivuze ukuri wakuramuka badukuriye amakeba mu ngoma. None abagabe niba muzemera iki gihugu rugwiza amashyo nkwimitse ndaruhutse. Ye muvura watuvuraga iyo tubabaye rubambwe ni Kanyange ubu turarebwa inyabicu. Tuzakuvuga nk'inshuti y'abantu, tuzakuvumira bakwanga nzi ko watwanga niyo mpamo yabo tuzakurwanira iryo shyaka. Uzaturengere ntituzarengane ntituzakubitwe mu bitugu n'abatadutunze igishyika tuzagira gikeye. Tuzakuvuga nk'inshuti y'abantu, tuzakuvumira bakwanga nzi ko batwanga niyo mpamo yabo tuzakurwanira iryo shyaka. Dore ibihugu yabihinduye kimwe gisamororerwa niwo ubwihariye mu cyerarugendo. Nibwo yasigara umugenda rugendo ukarwara ugaba nkwakuzi ndabugenduka n'amakuka rukorwa nkoze umuheto. Burya giranye nawe ingangi na se w'ingoga nugira ubutwara uzabaze rwasaburira. Yebe ni kabanza. Burya bakabanza agabona kabanza bucya bakinzira ya cyanga mpuwa. Dore banyura nabibutwaza ngeringa bimaze kupfuna ingoma. Iyo amaze gutsinda burya kibiri cyangwa. Ese burya yarasanaga n'ikirukabura. Rwarukora ntambara na rugonda muheto na rwabunga kuba mwitegereje areshya ate. Burya urugero ni Kagame mukuru asana kirasa ni yatoye umuheto areshya na president. Awukoramo n'abari kumbizi ya rubo rubogoza foye bakawugongaho. Umenya ko nta ufora intate mu ntonde zanyire ntegura. Burya umubisha yavutse Rwanda twamuhaye ingona. Cyamatari yatabaye ntitubone Kagamaza kubumba Rwanda twaboneka he. Ni mumuhe impundu mwese. Basa musanganywe ku cyerengege nta gitoryo ubututahanye isuku. Ngambiriza amahanga mbwira uko abandi bami bantumye batumikira barubona. Tuzakuvuga uzaturengere ntituzarengane ntituzakubitwe mu bitugu n'abatadutunze igishyika. Ntabwo ngipfuye ubwo nkwibye yari inkuru mbarirano urahora undwanira barakunyaka ngapfa kagira Imana. Murakishyuka rero mwishime maze tugwabeze amacumu y'abanzi ngoma zihawe imirishyo. Ubwo ushaka ko nujya gusiga rero bazaguha inka reka mbanze ngusuhuza ubwo ugeze kiruri y'abasizi. Ugeza heza rero heza umutima nk'Imana. Wagera imwaka ukahamusanga kandi uwo gutumye buri Imana yagutumye ku yindi. Kuko niwe Mana yanjye nanjye niwe Mana yanjye. Iyo twemera Imana tureba umuntu niwe Mana yanjye nanjye uri Imana yanjye. Kuko Imana ijya kuguhikishije ku muntu kugira ngo iguhe. None Imana yagutumye ku yindi Mana yamaza yamabara inshuti irakwigabira ngo kaze. Yantumanya ahubwira ngo nzindukamana imihayo inka ziruje imihana kwa Rwendamirishyo. Inka rero burya ni intate n'intera buntu zokotse mu bicu hejuru. Inka zazanye na Gihanga. Agihanga u Rwanda ntanka zabagaho. Mu mateka ya Nyirarukiya baze ntabwo ujye yumva. Arwanira urutoni na muramukazi we. Bakarurwanira hanyuma barurwaniye ajya asubira guhiga musaza we. Gihanga agiye agarutse naho Nyirarucyaba ngo afata igishitu agitera umugore we kuna Nyirampibagwe. Akimuteye umwana aravuka ari we bita Gafomo. Gafomo ni we muryango w'abashinga ukomokaho. Bamwise Gafomo kuko mu Kinyarwanda nuko bamufomaje. Ajya mu ishyamba rero Nyirarucyaba ageze mu ishyamba ahasanga akagabo k'agatinigo kahigaga noneho karamurongora. Baza kubona rero inka mu ishyamba igenda ubwo bayitaga igisimba igikoko. Babona rero kayo kakonka ariko akabona inkira jojo ibintu by'umweru. Batubazagenda kya gisimba agatega bya bintu akanwa kumva uko bimeze. Bagiye basanga na amata. Bumva biraryoshye. Bashaka urweso babumba urweso noneho bakajya begera yanka bagakurura bagashyira muri rwa rweso bakagenda bakanywa. Bukeye musaza we Gihanga arwara amacinyararemba. Undi arareba ati musaza wanjye nashaka bazanyica ariko ye kuzapfa ntamubonye. Ajyana cya gisimba atega rwa rweso ajyana amata aragenda arapfuka n'ibirere. Amaze gupfuka n'ibirere aragenda ashyira nk'umukeke ati ngaho gotomera. Undi aragotomera yumva biraryoshye. Ati ibi bintu wabikuye he? Undi ati ni igisimba kiri mu ishyamba. Atugende ubwira umugabo wazakinzanira. Azitabe azakinzanira. Umugabo agenda atakijyanye. Ageze ibwami aramubwira ati igisimba nagutumye kutakizanye. Undi ati igisimba cyanjye ntabwo nakizana ntabwo nagikura mu ishyamba aho kiri nkizanye cyapfa. Aramubwira ati wanze kukizana uri muzima urakizana usa neza urakizana usa nabi. Baramuboha. Ati nimumbohore nge kukizana. Aragenda arakizana. Amaze kukizana igeze ibwami ati itahire icyo nashakaga niki.
inka zaturutse aho rero, inka zaturutse kuri iyo gisimba niho haturutse inka zitwaga inkuku, bazita inkuku zigeze ibwami ntibayita igisimba, noneho bayita inka y'inkuku, ariyo babanguriraga ikava ku bigarama, babangura ibigarama inka zibyara inkerakibumbiro, inkerakibumbiro zibyara imirinzo y'ingegeni, imirizo y'ingegeni ibyara inyambo, ibyaye inyambo umwami ari mu mutwe w'inyambo, noneho rero aziha igikingi cyazo. Ubwo abaje kumureba ibirori byaba byabaye akazana za nyambo akaza kuzimurika, abisi rero naho baturutse niho bavumbutse. Inka zivumbutse mu Rwanda umwami atunze inka, abisi batangiriye aho ngaho. Iza nyana zirabyara zibyaye batumira umwisi, bashakisha umuntu w'umwisi. Ninde aranshamo umwisi wise icyo gihe baramuhamagara bati ngwino wita inka izina, ibwami inka yabyaye. Agiye inka yita izina, ayise izina umwami arabishima. Ubwo tuvuge niba ari inyamibwa, niba ari umutwe w'inka, burya umutwe w'inka ni uw'ingabo. Inka zigira umutwe, inka zikagira ingabo zikagira umutwe. Iyo ugiye no mu mateka ubona imitwe y'ingabo n'imitwe y'inka ko byagendaga bibangikanye. Inka rero zigeze ibwami araza yita inka izina, umwami ahitamo inka ajya gukamirwa, arayijyana. Inka yongeye kubyara agaruka kuyiha inshutso, ubwa mbere yise izina agarutse ayiha inshutso yayo, noneho ayisingiza, ari ibisingizo by'inka byaturutse. Ubwo ndaje mbikwereke rero, ibisingizo by'inka bituruka aho ngaho. Araza noneho bati ayihaye inshutso ya kabiri, bamuha inka, noneho atwara umwami amugabira inka. Burya ubundi mu mfura uvuze amazina y'inka neza barakugabira. Kagame dore angabiye kabiri, yamvese amayiza y'inka. Ubwo rero inka zatangiriye aho n'amahamba, ba bantu bashumba baragira batangira kujya bacyura baririmbira inka, kugira ngo bashiki babo bamenye ko inka zitashye bazicanire. Ariho byaturutse, abashumba akaririmbira hakurya, undi akaririmbira ku kandi gasozi, ari ibimenyetso ko inka zitashye. Iyi misozi ya Nyaruguru yose urayibona ko ubundi Nyaruguru yari inka n'abantu, Umutara wari uw'inka n'abantu. Ntabwo ujya ubyumva? Niho havuye indirimbo z'abashumba, indirimbo z'abashumba, imyoma y'abashumba, inkera y'inka zigeze mu rugo, amahamba, ibisingizo byazo, inshutso yazo, amazina, inka ziri ku nama abageni bayo. Reka ntangirire ubundi iyo zishotse burya tugira nuko dutwara inkoni. Uririmba amahamba burya inkoni yitwara gutya. Tujya tubibwira abana batoyo tubigisha, ushoye inka afata inkoni ku rutugu gutya, agakabukira inka zigashoka zikajya kwibuka. Aho zanyweraga hitwaga kwibuka. Hanyuma rero yashora niho yabaga rero inka kwinywa amazi, ayibwira hasi ni umusenyi, hejuru ni umusemburo, umwanzi ukwangara agapfusha inka y'ikibamba yugariza ikibando, soma amazi araryoshye harimo umunyu, ayisingiriza kugira ngo amazi ayataha kugira ngo inka. Inka zamara kweguka rero ibyo bita imyoma. Imyoma yayirimbaga inka zashonje, yabuze haragira ngoragoza imyoma, ngoragoza imyoma, erega mari nka gahinda, kandi amarebe zirabyaye, kandi amaraba zirosa zose, mwiza bakebye ingondo, ingaju utugeze mbungo, erega ngorore nkuririmbe, zirimo kiguru cy'ikidido, iyo ni iya rutugamizuba, kandi nyirazo ziri imbere zose, erega ni hembe ry'indonyi ryo kurumika nkungu ngo itazazira amazi. Zangwaga amazi zikarenza, ubwo yabaga bajyanye ingungo yo kuyirumika kugira ngo bayifomoze y'amazi, amazi yo kuyica. Erega ngwino tugoragoza imyoma mwana wa data, kandi tumare nk'agahinda, kandi usibe uwejo, usibe n'uwejo bundi, burya habyaye rujyamaduru na runyagira nduru, erega n'amanywa yurira induru maze ngabira zihemba. Erega nigirente, erega yewe mushumba. Aho niho yagoragoza, niko kugoragoza imyoma rero. Ubwo agoragoza imyoma rero, inka ziriho zitaha, avuga ko harimo izabyaye, urabyumva? Avuga ko harimo izabyaye, harimo izonsa, ariko ubwatsi bwamugoye.
ubwo rero yakabukiraga aho twita inka bitaga mu umuhora w'inka z'icyura, niho yatangiraga kuririmba, ariho abo hakurya baririmbaga, abo hakuno bakaririmba, amasaha yo gutaha y'abagaramwe. Wagiraga gutyo ukumva Nyaruguru hakurya hose amajwi arangira inka ziriho zitaha, kandi kugira ngo babimenye bazicanire, kugira ngo rero ikimenyetso cyo inka zitashye niho bitaga amahamba. Amahamba bakaririmba amahamba rero. Ndavuga ya muzakinda ngamirwa yabaganwa bagande zikubukanya amagana, abagabo bayivuganira ibigwi n'umubera birori. Dariya muzakinwa iratwara umuriro mu rwari, iratwika umubayibori ugashya umuyonga, iracumitisha amatwi amahembe agakeba imanzi. Waraye bwiza wabinama erega zirimo na bibero bya Mutari, bayibonye baratangara. Umuhira ati nimuhumure sishya none rumara gishika, burya rumara mwaga ibana na ngabo, juru rya rurangwa ibana na Nyamuberwa, rudacumbagira n'ubwo biranganya ibizigira n'ubukombe, nyakuri zihumburwa we. Erega intwari ni nyinshi mu Rwanda, ziri mu intwari ibigugura we, zirimo na Byuna umuyonga. Umuyonga ni umusozi wabaga wahiye. Ziri mu intwari ibigugura, zirimo na Byuna umuyonga. Yarayishinze urwara u Rwanda rurazibera urwangwa riruke mu nda, nibwo intwari zunguye ingendo, intwari twigendera bugenzi. Ngwino twigire kwa Nyamugabe nka wa Rwamagana, uzahasanga abakobwa beza barakoma impuzu bakambara inyonga. Iyo bakubita agatozo ba nyina bagakubita agatwenge, iyo basasira imbyeyi impoga zizikara, zazaga mutima ukesha Imana imanzi zihinduye ibiga. Weye rubibi weye, ayo ni amahamba acyura inka rero. Ubwo rero twarakomezaga no mu rugo rero bakamenya ko inka zitashye, ubwo rero bagacanira. Uko bacanira rero inka cyane cyane habwo bagishishije, inka zaraye mukunyu bashoye, icyo bita rero inkera y'inka. Inkera y'inka nayo yabaga yihari, inka ziriho zikama. Ubwo indirimbo baririmbaga basikiwe nizo bitaga amahindura. Amahindura niyo mahamba burya. Amahindura niyo mahamba, nyine urahinduye uracyuye, inka zandurutse none zirahinduye ziratashye. Ikimenyetso ko zitashye ni iki? Ni amahamba zicyuye. Inka bwa mbere yarabyaraga kugira ngo izatandukane yayo ina nyina. Ubwo inka yabyaye iba yakuze nayo, ntabwo iba ikitwa inyana rero, iba yabaye ijigije. Ubwo yabyaraga ubwa mbere ni ubuhete, igahetura. Yaheturaga niho bayihaga insutsu. Ubundi mu kuyita izina wagira ngo niba yagukama inka yarabyaraga, yamara kubyara noneho yabaga iri mu ishyo ry'izindi nka. Ariko kugira ngo izitabe imenye igiye gukamwa, imenye niyayo yuko niyayo imenye ko bahamagaye nyina igiye konka. Ubwo ni ukuvuga ngo inka yarabyaraga, yamara kubyara umwisi akaza. Umwisi abo bitwa abisi rero buriya bari abavanga amazina y'inka y'insutso bakavanga n'abisi, baratandukanye. Umwisi ni witaga izina ry'inka yabyaye. Inka yamara kubyara ubwo nyina nayo yabaga ifite izina ryayo. Niba nyina ari inkangura, hanyuma iyo ibyaye iyayo yabyara ikaza bakayita indamutsa, bakayita Inyamibwa. Inyamibwa, Inyamibwa ikitaba, inyana yayo ikaba irabiye. Ubwo zikabungirana zigaca muri za zindi zigahura ikonsa. Bayitaga izina kugira ngo ikure ive muri za zindi ize gukama, niyo bayihaga iryo zina ryayo. Habaho abashumba. Abashumba ni abaragira babandi bahindura. Habaho abayitwaga abarenza amase. Abarenza amase ni abazikoreraga isuku. Bafataga ya mase yaho zaraye bakayarenza bakayata inyuma y'urugo, ca mu gikumba hepfo, kugira inka zize mu nama zitari bata ya mase zasize aho ngaho. Inama y'inka ntabwo inka zakamirwaga mu rugo. Urugo n'ubwo inka ziryamamo, inka zagiraga inama yazo. Dore haruguru aha ngaha hari inama yazo. Inama y'inka Inama y'inka hitwaga ku nama.
aho inka zikamirwa hitwaga ku nama, ntabwo hitwaga mu rugo, ntihitwaga ku gasozi, ni mu nama, ni naho habaga hari igicaniro. Ubwo zarabyukiraga zava muri iyi misozi zigahindura zikaza bakazicanira kubera isazi. Igicaniro kizikoma isazi ngo itazirya ikibugu. Buriya amase y'inka ubu ngubu nuko twageze mu iterambere, kera bagiraga amase y'inka bakashaka ikintu cy'uruganza cyo bariya batwababaga barabumbye bagashyiraho umuriro, icyotero, icyo bitaga icyotero, icyotero cy'umwami, bagashyiraho igisheshe bakagitwika. Nta mubuza mu nzu, nta n'isazi za mu nzu. Bwari uburyo bwo kuzirika. Icyo gihe cya gicaniro cyazirindaga isazi, zikaba ziri ku nama rero, inama y'inka. Inama y'inka rero ubwo zazaga muri ya nama, zaza gukamwa, inyana yavaga mu kiraro bagahamagara nyina wayo, inyana nayo ikaza, noneho nyina wayo ikamenya ko igiye gukamwa ko bahamagaye izina ryayo, wa mwisi yarayise izina. Abarenze amase rero nibo bavanagamo hahandi ku nama kugira ngo habe isuku, bitwaga abarenze amase. Hanyuma hakaza rero umutahira w'inka rero, n'uwamenyaga ko inka zatashye nyine, akamenya ko inka zashonje, akareba ko inka zashonje, akareba ko abashumba baragiye neza, akareba amata zakamwe, akamenya amata uko agomba kugenda, akareba n'uko umushumba akaraba, akareba n'isuku akamanika, akareba n'ubuhanga bwe. Ubu rero umwisi w'inka uwitwa umutahira nta kindi kintu yakoraga uretse kuba yamurika inka ibwami akaziha n'amazina yabo. Uwo ntiyahitaga, ntabwo yaraga umwe, yabaga ari inshutso z'inka. Ya nka rero akayihimba rero, inka akayireba igaturuka hariya, yabigiraga ate rero kugira ngo nayo ayihamagarize. Ubwo cyane cyane abisi bagaragariraga mu mbyukuruke, imbyukuruke z'inka, kuremera abana, kuremera abana, abaturanyi bawe, umusore baraye yarongoye, hanyuma bugacya mu gitondo icyo bita imbyukuruke. Imbyukuruke zari inka, imbyukuruke zari inzoga bari bumwe, ariko bakazinywa umuhango w'inkurangiye n'ababyeyi bamaze kuremera abana. Ubwo rero abasore babaga yarongoye, bugacya mu gitondo za nka zanyu mwazigizagayo, noneho hakaza iz'abaturanyi rero, inka zizi kwitaba, inka zikamwa, bakaza gukamira abageni, kugira ngo abageni bazagire amavuta niyo bisigaga, niyo baryaga, niyo bisigaga, niyo baryaga, niyo yakoraga byose. Aya yandi twisiga ntiyabagaho, nta n'isabune bagiraga, nayo yari itaraza, ntabwo yabagaho. Hanyuma rero abageni bagasohoka saa yine ku gasusuruko, inka zikaza zikajya ku nama. Ubwo nyiri inka mwagahamagara, mbere nyamibwa inyurane bihunga, ikita bikaza, akayikama agahereza abageni, abageni bagashyira bakabuganiza, igicuba cyabaga kibari iruhande, undakurikiraho, inka zamara guhumuza rero, abageni bagahamagara abana batoya, bakabicaza uruhande rwabo gutya, bakabazenguruka, bakabaha amata, ntabwo bayatekaga, oya, inka zari zitararya ibintu bibi. Ubu amata y'ubutayatetse wahita urwara igituntu. Inka zarishaga imisozi myiza uruhira, inka zikanywa amazi meza, ariko ntiwabona amazi atemba mu mijyi mu marigori ngo uyuhire inka uvuge ngo amata urayanywa, amazi aba yapfuye. Abana banywaga amata adatetse inshyushyu, ni nayo mata wasangaga umwana akomeye, ugasanga arakaraze. Sara umusore ubona uko ngo usanga afite imitsi ku maboko, agatuza sereka da. Amata aba yapfuye kuko barayateka ubu ngubu, urukoko iyo bamaze kurukuraho niyo mata. Ubundi burya n'icyayi tunywa ntabwo ari amata. Amata yanyweye basogokuru ba data n'abandi bungirije, bundi nta bana bubakira amata. Hanyuma rero barangiza ababyeyi bakazana ibigega, ibiseke, bazanye amasaka, bazanye n'ibishyimbo, bakabishyira hahandi, bagatega ikigega. Ubwo abana bakaba baremeye imyaka, bakaba baremeye amata. Hanyuma rero niho bagabanaga rero, niho bavugaga za nka rero noneho, bakazivuga bateye noneho, babandi bose ubwo baba abatahira b'inka nibo bazaga kuvuga amazina yazo noneho, amazina yazo noneho bakagira rero ngo niba inka yawe ni Nyamibwa, indi ni Ndamutsa, indi ni Rutaburingoga, indi ni Rutebezambuga, indi ni Nyamibwa, indi ni, ubwo rero bagahamagara batere kare dore ubwo zarayicukije,
se icyo kijugo bahamagaje inka y'abagigi umugabo wigemaho batijya ntibangira iminega yindekwa ahubwo ihora ishinze ibigwi by'indamutsa ubwo zikabamo imenera abahizi y'impingane shebuja w'impazi rwema ikaziwemo itagira impumu ntabwo ikaruka ngo bimire ntigenda mu ngabo z'umuhura ntawe ngo humbye ngo herubi ngo yabuze aho yajurwa zikahamagaza inka yitwa inyamibwa mugabo wigemaho batinya n'inkuba zishyize imyato y'ingoma niyo rutebeza mbuga n'urwampabuka n'impangaza mihigo ya muzimo tobidu ntiyumva ngo ituze dore indirikirwa yatashye mu rwogo rwamo rwasanganiye impeta impundu zakwiriye mu gihugu bavuze ko haje umuhozi maze zirayakaza ntiyagada zirimariza na nyankiko ubwo n'ingeri zitaramarwa n'ingeri zataramanya n'ubwoma n'ingabo zahamije ibirindiro baterega ryiyakiriye muri mangabo wari uburamanywa nibo uheruka ku rugomba rw'abakwiye ubwo zihamagaza inka yitwa Rutayoberana urumva ko ndiho nzivuga zose noneho amazina yazo ziba zitiri muhamagaza Rutayoberana zambaye inkindi n'urwamirindi ya Nsherangabo zakubye umungeri w'ikinimba bahera mu mihana y'ikiyenzi bakebuka rwema basanga baririmba mu mihigo maze zigisakiranye zirusha inkubita inkongira avuga imuhira inkera mihigo zirahira abahizi dore nibwo zisumbuye ibihame dore zihanije abarasi zabaye urweza amahembe n'abatazitunze banyuzwe barangamiye izo nyamibwa zifite amahembe aharamba isuku n'amahembe aharamba isuku zifite aharamba isuku n'amahembe aharamba ijuru n'amariza y'inyambo zikebutsa nyirazo rwogera n'ikamba yambara ingabo n'ishyo ribyirukanye ubwiza n'ijana ritashye ubuhoro n'inyamibwa idakumirwa n'urwamo inyambo bazongera umuhanaguro zisumbuye hamwe nkazisubirana bene zo maze zirayakaza ntiyaganda zirimariza na yahi bati nimuyicutse muhamagaza imfura y'ikinani iyo ni inka itanywana ikirego ni umurenzi batijanda yaje guhashya abanyamahanga isazi z'amutara ziyihimbaye maze ntiyegerura imihigo ubwo imiheti irahama bati nimutuze muhumbure abo ni abahungiwe n'igika maze bayihira birabagirana bayiha n'umushishiri irishima bayiha ibyambarwa by'imiringa bayiha ibyasi bisa n'ibyera bayiha umwana iramwirerera bayiha umwanzi iramwirenza ubwo ziyicutsa ziyiterwa mucyo reka ndekera iby'inka ntawe bivuga ngo zabiragiye ni birebire cyane urakagira inka n'abantu nuko rero bacutsaga inka incutso y'inka nibyo bisingizo byabo agasozi kamanutse inka kateye inka kamanuka umugeni ni ukubera nyampinga kubera yuko impamvu wajyaga gufata irembo ukajyana inyana ebyiri kuko inka imwe yitwa inturukura ugafata inyana y'ishashi mukayishoreza indi ukajya gufata irembo noneho wajya gufata irembo za nyana zigasigara aho ngaho bugake rero ukazajya gusaba wajya gusaba rero bakoshaga inka imwe bamara gukosha inka imwe indi ya kabiri ikaza imbere y'umugeni bamuguhekeye agasozi katereye inka kamanutse indi icyo ni igice kimwe icya kabiri umuntu akugabira inka iyo akugabiye inka uragenda ukayorora wamara kuyorora ikagwira yamara kugwira ukazajya gutera ubwatsi iyo aguhaye ukura ubwatsi mu kinyarwanda iyo umuntu aguhaye umukurira ubwatsi noneho iyo ugiye kwitura byitwa gutera ubwatsi ufata inzoga n'inka ukabijyana ugatera ubwatsi niko none yaraguhaye nawe uramuhaye agasozi katereye inka kamanutse iyindi naho uwo mugani waturutse urakoze cyane.